ko ngiye kubasuhuza abakunzi mukuri kuri One TV Show Rwanda. Uyu iyi ngiyi ni Big Energy Part 3. Noneho ibintu bigiye kuba umuriro, ibintu tugiye kubishyira ku rundi rwego, aho tugiye kugwamo muri siri itamenyerewe no mu Rwanda. Ukuntu tugiye kubyagitinga noneho ni intambara, ni akazi gakomeye cyane. Ubu ngubu ngiye kujya nibaza igisubizo, no ikibazo nakibaze, ariko ndakibaza mu buryo bw'umunyamakuru, nyisubize nk'uko Yago ukimubajije ikibazo, nk'uko Yago subiza. Reka nangire mbibwira, amazina yanjye nitwa Iradukunda Jean Paul, nkabazwi ku izina rya Jay One hano ku mbuga nkoranyambaga. Reka tubaze na Yago. Yago, wowe bakwita ngo iki? Mr. Dreams, Big Energy. Big Energy, ya kabumbu fai, kabumbu fai, Yago Pondati, Yago Pondati. Kubw'umugambi w'Imana suwejo, ibuka hepiriya, hepiriya, mu buzima budafite foromiri, bisaba kuvumiriya, kuvumiriya. Kubw'umugambi w'Imana suwejo, kubw'umugambi w'Imana suwejo. Mr. Give a why. Kabumbu fire. Yako ten future. Mr. Dream, Mr. Dream. Yago TV show. Ya murabyumva neza amaze kwivuga. None se Yago, Yago, niki wabwira abantu bakomeje kuvuga yuko udashoboye kuririmba, ko nuwe ibintu byo kuririmba wabireka ukigumira mu biganiro ngo iya si impano yawe? Nk'iki wababwira koko? Cyangwa Yago, ubundi wowe uri muntu ki? Ibintu byawe bikora gute? Wawumva kuririmba ari impano yawe, cyangwa abantu bibaza ibintu byinshi cyane kuri wowe? Gira icyo ubagezaho. Ya nk'uko nabikubwiye, umugambi w'Imana si uw'ejo. Ibyo birabareba, ibyo birabareba. Abantu bavuga ko nashoboye kuririmba, ibyo ngibyo byo birabareba. Ndabivuze, ibyo birabareba. Mani mugabanye ibintu bya by'ingyari tu birimba ngo indirimbo nyine ndayikoze uko mba mbishaka, kandi mba nyikoresha n'amafaranga yanjye. Reka kuba ntabwo umuntu afata ikintu ngo ashoremo amafaranga atazi kuri atazi kugikora tu. Mujye mutuza, mugabanye ibintu by'amashyari. Ya none se Yago, urareba ubu ngubu mu minsi iri imbere ikiganiro cyari cyarabaye Yago Yago, nk'aho abanyamakuru bose ba Djihad baragurutse bande bose, nyuma yaho mwamenye ko ka kajwi yabyitambitsemo akababaza ati se Yago arya iwanyu? Nanjye mureke mbibarize ikintu kimwe, abantu mwese mukomeje kurwanya Yago Yago arya iwanyu, we Yago wabivugaho iki? Mani abantu ntabwo wabuze umuntu kuvuga, nanjye nka Yago nyine tu. Mani ibintu nka biranda byumva nkituriza, kuko nta kintu wakoraho buriyo ngo wanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina. Bareke bavuge, bareke bavuge, nibageraho bazaceceka. Yago ti, Yago Mani, Yago TV Show Rwanda, njyewe ndizeye Big Energy, Big Energy kabisa. Abafana ba Big Energy mwese bazazamura. Ya kanje Jay One ikibazo mba nkunda kwibaza nk'umuntu, rega si wowe wenyine Yago, natwe twese, natwe nubwo tutari twazamuka usanga natuvuga ngo turi ibicucu, turi ibigori, ngo ntituzakageraho. Ijambo rimwe wambwira abo bantu b'urucantege, ijambo rimwe kuri bo nk'abo Yago ukuntu baba barazamutse, watubwira ukatubwira ati twebwe ijambo rimwe kabisa, watubwira ijambo rimwe? Ya nkanjye nka Yago, ijambo rimwe nakubwira ni uko aya magambo y'urucantege wayihorera, ubundi nta kintu kikumonetiva na famiye. Iyo ufite umuryango ukurikirana ibintu byawe, kubwira yuko ibintu byawe ari byiza tu, urugi ukomeza ukore aba magambo bo ni warekera kuvuga, nkuko nahoze mbikubwira, kuko uwanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina. Mani bagiye bavuga amagambo menshi tu ngo Yago ngo yari ibyana, ngo yagize gutya, ngo yakenye icyana,
Asi kwela amagambo mani ubu wanabira bintu mani ngo wabicubura mani yeba nka yago nge mu rugo tsimba nariturikiye mu cyaro nibo kubona ababyeyi tuhebyo ngiye zatabako kumva mu yaka ibyo bibiri byana bibiri ha ya mani tu mukumba ni ibintu bikomeye cyane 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 kabisa kandi je wani bino byambanye akazi kaba kambanye kenshi cyane kabisa kuko byo ni si yago mani bwira ikintu wabwira abantu bose bakurikiye kino kiganiro nk'uko urimo kubona biba byatuvunnye cyangwa buriya mani nta muntu wafata iminota igera muri mirongo ingahe ari kuvuga ubusa tu afata iminota itanu afata umunota umwe afata ingahe ari kuvuga ubusa reka reka gira ikintu wagenera abantu bose baba big energy cyangwa abantu bashaka ko big energy yakomeza gira ikintu wabwira ndabona uri kumwe n'umukunzi wawe cya kintu nabwira aba big energy ni uko akazi tugiye gukora gakomeye cyane kuriya ku TV show akazi dufite karakomeye cyane murimo kubona ni icyana cyanjye hariya ni iki n'iki nicyo cyana cyanjye abandi bose sinzi imani sinzi ikindi sinzi izindi ndaye ikintu zishaka kumuhitinzu uyu mwana wanjye ni uyu nguyu si wese se urimo kubibona wowe iki cyana nicyo cyanjye abariya bose mani ibyo birabareba bareke bavuge nta muntu wareka kuvuga ibyo birabareba narabibabwiye bariya ba DJ Hadi ba Pussycat bose ibyo birabareba bakingira abandi bantu icyana cyanjye ni iki ngiki ibindi byose bindeba yago mantu abantu bajya bavuga ngo yago man bavuga ibintu by'ubusa ariko nyine nawe ati big energy tugomba gukomeza mugomba kudushyigikira tukazamuka natwe aba big energy bakiri batoya ikintu nge ngiye kukwisabira nk'umu big energy ukiri mutoya ukiri mu nzira y'iterambere wowe mu big energy ubashije kuba wabona ino video ukaba wabasha kuyohereza yago cyangwa kuyisharinge mani ibintu ture nimba byakura tu big energy nge niyo mfana iyi no ku mutima mbona iyi ni big energy part 2 mani yago ngaho noneho itugira ikintu wabwira gira ikintu wabwira wowe na Jackie ya ndi ku ruhande rwanjye ya ubwo nongeye kwita ngombwa nka Jackie hehe yagwa ariko mana uzi buriya ntabwo wabuze umuntu kuvuga kabisa baravuze ngo njye ncuruza ngo igitsina ariko mana buriya narabwaga ati ikintu kigutunze cyose kikaguha umugati mani umva mani ngo ujye ugikora ujye ugikora mani nta giti cyose kigutunze wareka kugikora kora ibintu byose mani abo mani amagambo babuza kuvuga mani je bareke bavuge igihe nikigera bazaceceka maze twese ntitwacecetse mani byihorere gusa na n'inyanga rwanda kabisa n'inyanga byiza byihorere nikagutesha n'umutwe ubwo urimo kumva uko nguko niko ubajije Jackie uko niko yagusubiza ibya yago hanyuma J1 TV show bakunzi ba John TV show mbabwira ati mukande subscribe mukurikirane bino bintu mumfashe tubikunde tuzamure big energy mureka dono twumve ikintu umukunzi